ngiye kugusuza tuguye ikaze mu kiganiro cyacu. Uyu munsi twagarutse na topic y'uyu munsi. Uyu munsi tugiye kuganira n'abantu bafite ikibazo cy'uko bagerageje kwiyongera ibiro ariko mu by'ukuri bikaba byarabananiye. Reka nkubaze, waba waragerageje ibintu byinshi bitandukanye, ukarya indyo nyinshi zitandukanye, ugakora ibindi byinshi bitandukanye ariko kwiyongera ibiro bikaba byaranze? Uyu munsi rero tugiye kuguha ibanga ry'ukuntu ibiro byawe bishobora kwiyongera mu gihe gitoya. Ibanga nta rindi ni ukurya karori ziri hejuru ugereranyije na karori watakaje. Niyo mpamvu uyu munsi twaguteguriye ibyo kurya 10 ushobora gufata kugira ngo karori ubashe kuzongera mu mubiri wawe, hanyuma ubashe kwiyongera ibiro mu buryo bwihuse kandi mu buryo butakugoye. Nucikora n'iki kiganiro, ariko mbere yuko dutangira tukubwira byinshi kuri iyi ngingo, reka dugusabe umanuka hasi muri comment utubwire niba waragerageje kwiyongera ibiro ariko bikaba byaranze, utubwire uburyo bumwe na bumwe wakoresheje kugira ngo ubashe kuba wakwiyongera ibiro ariko bikanga, hanyuma nawe niba warabigerageje bigakunda utubwire uburyo wakoresheje kugira ngo ubashe kwiyongera ibiro, hanyuma ubisangize abadukurikiye. Reka tuze tukubwire rero indyo ya mbere ushobora kurya kugira ngo ibiro byawe bibashe kwiyongera. Indyo ya mbere nta yindi ni ugukoresha avoka umunsi ku munsi. Bisa nkaho bitangaje, ariko avoka ni kimwe mu cyo kurya ushobora gukoresha hanyuma ukabasha kuba wakwiyongera ibiro mu buryo bwihuse. Wari uzi ko avoka imwe nini ifite amakalori angana 322? Murumva rero ko izo kalori ziri hejuru, ufashe avoka yawe kuri breakfast, ukaza kuyifata kuri lunch wishyize ku biryo, ndetse ugashobora kuba wayiryana nimugoroba, ushobora kuba byagufasha ibiro byawe bikiyongera mu gihe gitoya. Hanyuma rero indyo ya kabiri ni ugukoresha amavuta agiye atandukanye meza atagize ikintu atwaye umubiri, ukayakoresha utegura amasalade yawe cyangwa se uyashyira ku byo kurya. Ayo mavuta nta yandi, ushobora gukoresha amavuta ya elayo, ugakoresha amavuta ya coconut cyangwa se ugakoresha amavuta ya avoka. Ayo mavuta rero ikiyiko kimwe muri ayo mavuta tuvuze haruguru kiba gifite kalori nibura 120. Murumva rero ko izo kalori ziri hejuru cyane, zishobora kuba zagufasha umunsi ku munsi muri rwa rugendo rwawe rwo kwiyongera ibiro. Reka tuze tukubwira noneho indyo ya gatatu. Indyo ya gatatu ni amata y'inshyushyu, yawurute ndetse na fromage. Ibyo byo kurya uko ari bitatu ubikoresheje mu munsi wawe ushobora kuba byagufasha kwiyongera ibiro. Ushobora gufata igikombe kimwe cy'amata ukakinywa mu gitondo. Hagati mu ifunguro ryawe, hagati ifunguro rya mu gitondo n'irya saa sita ukanywa yawurute. Ndetse nimugoroba uri gutegura amafunguro yawe ukaba warapiraho cheese cyangwa se fromage, cyangwa se ukaba wayirapira ku byo kurya byahiye ukabasha kuba warya. Icyo gihe uba ukoze kalori nyinshi cyane mu mubiri wawe, bigatuma ibiro byawe bibasha kuba byakwiyongera mu gihe gitoya nk'uko ubyifuza. None se wari uzi ko igikombe cy'amata kiba gifite kalori 146? Nabyumvi. Wari uzi kandi ko igikombe cya yawurute kiba gifite kalori 170? Wari uzi kandi ko nk'urushyi rwa fromage ruba rufite kalori 110? Murumva rero ko ayo makalori ari menshi uyafashe ukayashyira mu mubiri wawe, byanze bikunze ushobora kuba wakwiyongera ibiro mu gihe cya bugufi. Hanyuma rero reka tuze tukubwira indyo ya kane ushobora gukoresha kugira ngo ibiro byawe bibashe kuba byakwiyongera. Indyo ya kane ni ibinyabunyobwa cyangwa se ibigendanye n'ubunyobwa. Hari cashewnut, hari peanut n'ubundi bunyobwa bugiye butandukanye. Ariko nk'urugero ushobora gukoresha peanut butter, ukabasha kuba wayasiga ku mugati ugiye kurya, cyangwa se ukabasha kuba wayakoresha no mu bundi buryo wewe ushaka. None se wari uzi ko iyo peanut butter nayo ari bumwe mu buryo bushobora kugufasha mu kwiyongera ibiro mu gihe cya hafi? Wari uzi se kandi ko iyo peanut butter nibura ikiyiko kimwe kiba gifite kalori 190? Murumva rero ko urwo rugero ruri hejuru. Nanone peanut butter ishobora kuba yagufasha muri rwa rugendo rwo kwiyongera ibiro. Reka tuze tukubwira indyo ya gatanu ushobora gukoresha kugira ngo bya biro byawe byiyongere mu gihe gito. Indyo ya gatanu ni ugufata imbuto zumye. Imbuto zumye urugero ushobora gukoresha raisin cyangwa se ugakoresha urubuto rwitwa dates
cyangwa se date bitewe nuko abantu babivuga hanyuma izo mbuto zikabasha kuba zagufasha izo mbuto zikungahaye ku masukari ari hejuru bityo kuzifata mbere yuko ujya gukora imyitozo ngororamubiri bigufasha kudatakaza isukari nyinshi ndetse no kudatakaza amakalori menshi cyane bigatuma ibiro byawe bitabasha kuba bya gabanuka ahubwo bikiyongera ku rugero ushaka warose ko kimwe cyakane cy'igikombe cy'izi mbuto tuvuze haruguru kiba gifite kalori hagati y'ijana na 380 murumva rero ko urwo rugero ruri hejuru nanone zino mbuto z'umwe zishobora kugufasha ikindi cyo kurya cya gatandatu gishobora kugufasha kugira ngo ubashe kuba wakwiyongera ibiro na amagi amagi ushobora kumva bitangaje ariko iyo ufashe igikarishira ku ifunguro ryawe ugiye kurya bituma wongeraho kalori 78 kubera ko igira imwe rinini riba rifite kalori 78 iyo ufashe rero ukariteranya n'andi mafunguro bituma amakalori yiyongera bigatuma ubasha kuba wabyibuha mu gihe kitari kirekire hanyuma rero indi ndyo ya karindwi kigiye kukubwiraho ishobora kugufasha mu kuba wakiyongera ibiro mu gihe kitarambiranye cyane hari gukoresha ibinyamafufu tugiye kuvuga ibinyamafufu bishobora kugufasha kwiyongera ibiro harimo ibirayi amashaza ndetse n'ibigori ibyo ni ibinyamafufu bishobora gutuma wiyongera ibiro mu gihe kitarambiranye wari uzi ko igikombe kimwe cy'amashaza kiba gifite kalori 110 wari uzi se kandi ko buriya ikirayi kimwe kiba gifite kalori 160 none se wari uzi ko kandi igikombe kimwe cy'ibigori bihiye kiba gifite kalori 150 izo kalori zose rero zifashwa zishyira mu mubiri wawe bituma wiyongera ibiro mu gihe kitakurambiye cyane reka rero tuze tukubwira nanone icyo kurya cya 8 ushobora gukoresha hanyuma ukiyongera ibiro mu gihe kitakurambiye cyane icyo kurya cya 8 ushobora gukoresha ni ugutegura umutobe w'imbuto ariyo bita smoothie hanyuma ukongeramo yawurute ndetse ukongeramo na peanut butter urwo ruvange rw'imbuto rero wongeyemo yawurute ukongeramo na peanut butter ruba rufite kalori ziri hagati ya 400 na 500 urumva ko urwo ruvange rw'imbuto rufasha ukarunywa buri munsi nta kabuza ushobora kwiyongera ibiro mu gihe kitakurambiye hanyuma rero reka tuze tukubwira ubundi cyo kurya cya 9 ushobora gukoresha hanyuma ibiro byawe bikaba byakwiyongera ni ugukoresha inyama z'umutuku ariko ku rugero rukwiriye ku rugero rutari hejuru cyane inyama z'umutuku zizwiho kuba zubaka imikaya kandi imikaya ni ituma tugaragara nk'abantu babyibushye buriya iyo ufite ukuboko kunini baravuga ngo uriya muntu arabyibushye uriya muntu ameze neza rero gufata inyama z'umutuku ukazikoresha mu mafunguro ya buri munsi ariko atari buri gihe nabyo bishobora kugufasha kuba wakwiyongera ibiro ikindi ni ukurya amafi agiye atandukanye ushobora kurya tuna ushobora no kurya salmon ushobora kurya n'andi mafi agiye atandukanye ayo mafi nayo ashobora kuba yagufasha mu kwiyongera kwibiro mwabyumviye rero ibyo ni indyo 10 zifite kalori ziri hejuru ushobora gufata umunsi ku munsi hanyuma ukabasha kuba wakwiyongera ibiro nk'uko ubyifuza hanyuma rero katugushimire ko wakomeje kubana natwe muri iki kiganiro dushimire kandi inshuti zacu z'akadasohoka mudukurikirana umunsi ku munsi ntutinye kujya hasi muri comment ngo utubwire niba hari inyunganizi cyangwa igitekerezo waba ufite cyangwa se niba hari ikindi kibazo cyangwa se ikiganiro umva twagutegurira kubera ko duhari ku bwanyu kandi ibitekerezo byanyu nibyo tugenderaho tubategurira ibiganiro bigiye bitandukanye mugire impagarike n'ubugingo rero turabakunda bye bye.